Kabi unyibukije ijambo. Hari umugabo umwe w'Umunyamurenge yavuze ngo iyo aje kumenya kuko abaturanyi bacu b'Ababembe n'Abapfurero bazoduhinduka ngo abarijaniye n'abazungu. Kumva nanje Abahutu nakijije mu Rwanda, iyo nja kubimenya imba narabarimbuye. Sinari nzi kuko uno munsi wa none bazohinduka akaba ari bo baba bacunda abantu muri ino minsi ya none. Iyo nja kubimenya mba narabarimbuye. Iyo nja kubimenya, nsubire kandi, mba narabarimbuye. Uvuze ngo ukiri kunguta Abahutu barabarimbuye. Ese barimbuye bake? Ni ukuvuga ngo abarimbuye ntabwo wigeze bakunyura, wagombaga kumaraho bose. Ese ubu wose uri bagiye baginga ese umunsi batari batanu kare, niba abo barimbuye batarakunyuze kare, uzongere ujye kurimbura n'abandi. Aho uzaga uri umuhungu agenda barimbure, kuko nawe n'ubundi ari mu Rwanda, ni umujipo wa Kagame. Rero genda barimburire kimwe, ntabwo ntibasigazeho n'iyo nka. Niba gukundira ariko nibikwemerera, I don't know. Gusa ubuze biki iyo uza kumenya barabarimbuye Abahutu? Ese ko bakumvise icyo ngukundira ariko ngota iyo uza kumenya bararimbuye Abahutu, try again, try again. Waramaze Abahutu mu Rwanda. Ha. Bagira bukorikori bwanzikoraho.